Nshuti bakunzi ba Disentency twongeye kubasuhuza aho muherereye hose tubashimira gukomeza kugendana natwe mutwereka ko turi kumwe byo dukora byose mutwereka ko bibanyura kandi bigira icyo bibamarira cyangwa se bigira icyo bibafasha. Niba utarakora subscribe niwo mwanya kugira ngo twameze twibanire kuri uyu murongo kugezaho amakuru ku mishinga y'ubwubatsi itandukanye, aho tugwa updates zitandukanye tugusobanura mu buryo butandukanye mu buryo buri tekinike ukabasha gusobanukirwa byinshi utaruzi bijyanye n'imishinga yo kubaka cyangwa se n'ibijyanye no kubaka muri rusange. Nubwo twatangiranye n'umushinga wo kuvugurura imiturire mu Gitega mu mujyi wa Kigali, ikava mu kajagari gahindurirwa isura cyangwa se imibereho y'abari bahatuye, ikajyanishwa n'igihe, ikajyanishwa n'iterambere ry'igihugu nk'uko umuvuduko w'igihugu uri ku kigero kigera hafi ku 10%, bivuze ko byinshi biba bigomba kugenda bihinduka bikajyanishwa n'uwo muvuduko cyangwa se bikagaragaza isura y'uwo muvuduko w'iterambere ry'igihugu. Rero kuri ubu ngubu ibijyanye no kuvugura no miturire cyangwa se imyubakire imiturire muri iki gice cya Gitega hano mu mujyi wa Kigali, amazu nko twabitangiranye tubereka uburyo amazu yari amatangira yubakwa ndetse tugenda tubakora ibiganiro bitandukanye tubereka aho bigeze. Ubu ngo rero urwego bigezeho nuko bigeze kuri 75%. Ndetse ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali bukaba bwatangaje ko izi nzu bitarenze ukwezi kwa 9 muri uno mwaka wa 2024 imiryango isaga 688 igomba gutangira gutuzwamo, igatangira kuba heza, igatangira guhindurirwa ubuzima cyangwa se imibereho itandukanye niyo bari babayemo, kuko abazazituzwamo nko twababwiye nabari basanzwe batuye muri iki gice cyangwa se n'abimuwe mu bindi bice bitandukanye by'umujyi bari babayeho mu buzima bwo mu manegeka cyangwa se ahantu hatameze neza hashyira ubuzima bwabo mu kaga. Izi nzu rero zikaba zizatangira gutuzwamo mu kwezi kwa 9 nuko turi kubivuga cyangwa se nkuko ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali bwabitangaje, kuko nkuko mubibona imirimo yo kuzubaka irakorwa ijoro n'amanywa, kuko inzu zimwe zatangiye kugaragara ko zuzuye, aho nkingi yo ku ruhande rwerekera kuri Mpazi ubona ko rwose ibijyanye n'amasuku, gukinga inzugi ndetse n'amarange, ubona ko hamwe amarange yagezemo, ubona ko rwose imirimo igeze kure ko iri kwihutishwa ku buryo bugaragarira buri wese. Ko murabona ko ibijyanye n'imirimo y'amasuku igeze kure no mu zindi nzu irebye nyinshi zarasakawe, izindi inzugi ziri gukingwa, batera ibipande mu bice bitandukanye, kubaka amasikariye ubona ko ari cyo gice kinini cyane kiri gukorwa mu mazu atandukanye, kuko izi nzu nyinshi zigeretse gatatu, bivuze ko hakenewe amasikariye abageza hejuru zajya afasha abantu kuzamuka cyangwa se kugera mu nzu zabo zo hejuru. Ubona ko imirimo myinshi irimo igana ku musozo, irimo igenda yihutishwa ku buryo rwose iminsi isigaye, amezi angahe asigaye imirimo igomba kuba yarangiye. Kandi na za tanks, iyo tuvuze tanks hari water tank zikusanya amazi y'imvura, ubona ko hari ikigega kinini cyubatswe, ubona ko nacyo cyarangiye, ndetse kandi na tanks cyangwa se septic tank ikusanya imyanda yo mu toilette nayo ubona ko yarangije kubakwa. Murabona ko beto rwose imirimo yabyo byararangiye, ubona ko hari muri stage yo clearing cyangwa se kwivomera, ubona ko byarangiye. Umuyobozi w'umujyi wa Kigali hari byinshi yasobanuriye abanyamakuru ibijyanye na byinshi abantu benshi bibaza kuri uno mushinga. Reka tumukurikire nkuko yabyivugiye mu magambo ye. Iki gikorwa cy'amazi gitandukanye n'ibindi tubona by'imidugudu y'icyitegererezo cyangwa se n'ayandi mazu yubakirwa batishoboye. Ahangaha ho uko bigenda no kuvuga ngo imiryango yimurwa ku murongo ikurikirana, kubera yuko tuba dukeneye ubutaka bwo kubaka handi mazu. Abo rero abagezweho nibo bagenda bimurwa. Abo ngabo bimuwe baba bakodesherejwe mu gihe runaka aya mazu akirimo kubakwa, hanyuma byarangira bagatuzwa. Bamara gutuzwa kubera ko baba batuye ahantu hatoya kurusha umubare w'amazu yubatswe, kubera kubaka tujyana hejuru. No kuvuga ngo niba umuntu yaratanze ubutaka bwe burimo inzu imwe, akaba agiye guhabwa inzu imwe muri izi nzu, birumvikana hejuru ye hari indi nzu no hejuru hari iyindi nzu, bivuga ngo bwa butaka bwe bwarabyajwe umusaruro. Icyo gihe rero abo ngabo iyo bamaze gutuzwa dukurikije uko batuye, barimuwe dukurikije uko batuye, noneho hatangira gutuzwa n'abandi batuye hirya no hino mu manegeka cyangwa se batishoboye, bitewe n'uburyo inzego zibishinzwe z'umujyi wa Kigali zigenda zireba abakeneye kuba batuzwa. Ibi bikorwa muri kubona birimo gukorwa ubu ngubu nonaha ni birimo noneho ahangaha hazatuzwa imiryango 688. Iyo miryango n'ubundi aho yavuye hazakomeze kugenda hubakwa andi mazu muri ubwo buryo. Muri make rero naho ngaho igikorwa cyatangiriye, kuvuga ngo abantu bafite ubushobozi buringaniye cyangwa se bukeya mu mujyi wa Kigali nabo bakomeze gutura neza, ntibature mu manegeka, kandi bakomeze gutura muri Kigali batuye neza bisanzuye muri Kigali yacu twese.
izubatswe mbere zari inzu z'icyumba kimwe kugeza ku nzu y'ibyumba 4, ariko uyu munsi turi kubaka iz'icyumba kimwe kugeza ku byumba 3. No kuvuga ngo rero umuntu ahabwa inzu bikurikije naho yaratuye, aho yatanze, kubera ko hahita hagenerwa igenagaciro. Noneho rero tukareba ngo ese uyu muntu dukurikije aho yavuye n'agaciro hari hafite, arahabwa inzu y'icyumba kimwe, arahabwa inzu y'ibyumba 2, cyangwa se arajya mu nzu y'ibyumba 3. Ariko nanone birashoboka ko ushobora kuva ahantu noneho waza gutuzwa ugasanga uhawe nk'inzu 2 z'ibyumba kimwe cyangwa 2, nabwo bigenda biterwa n'uburyo umuturage yabyifuje, kuko tuganira nabo bakagira uruhare mu kubona imirimo hano, ndetse bakagira uruhare no gutekereza izo nzu ko tuzubaka n'ibyumba ziba zifite. Buri muturage rero areba ikimunyuze, uvuga ati jewe agaciro kanjye karahwana n'inzu y'ibyumba 3 kandi niyo nshaka akaba ariyo atuzwamo, cyangwa se niba avuga ati ngenda shaka inzu 2 y'icyumba kimwe, icyo gihe nabwo bigenda gutyo. Mu kwezi rero kwa 9 ibyo ari byo byose abantu bazaba bamaze kujyamo, nihaba nta gihindutse, ariko turizera ko nta kizahinduka. Iyi miryango cyangwa se ibibanza byabonetse aho abo ngabo bavuye, naho hari ubuso bwa hegitari 15, tuzahita dukomerezaho fazi ya 3 yo komeza kubaka aya mazu. Ntabwo aya mazu rero bizarangira ahangaha muri Mpazi gusa, ni igikorwa twabonye ari igikorwa cyiza cyane, n'abaturage ubwabo barabyishimiye. Turatekereza uburyo twabyagura bikava hano muri Gitega gusa, ahubwo tukaba twakwimukira no mu tundi duce dutandukanye tw'umujyi wa Kigali, cyane cyane hantu hari amazu atajyanye n'ubuhanike bwaho, aho abantu bashobora kwimurwa bakubakirwa amazu meza, kandi hakaboneka ubutaka bwo gushyiramo n'abandi bantu bakurwa hirya no hino mu manegeka. Icyo twifuza rero nuko abaturage bamaze gutuzwa hano, icyambere babungabunga izi nzu, ariko n'ubundi bagomba kuzibungabunga kuko zihita zihinduka izabo, ni izabo, bagomba kuzibungabunga. Ariko nk'ahantu batuye ahantu ha rusange, twifuza cyane ko bakomeza kugira isuku, bagakomeza kubungabunga imihanda izashyirwamo, amatara azashyirwamo, ibikorwa twakwita ko ari rusange. Hazaba harimo internet, hazaba harimo ibintu bitandukanye. Ibyo bikorwa bya rusange rero bakomeze babibungabunge kugira ngo bimare igihe kinini, cyangwa se binarambe bigumeho igihe cyose. Hanyuma kandi bagira isuku cyane, ni ngombwa kugira isuku. Aya mazu meza gutya akomeze abe meza, ntituvuge ngo abantu bamaze guturamo none umwanda waraje hahasa umukara hasa kuriya. Bagira isuku, ariko kandi bakomeze no gukora cyane kugira ngo bakomeze kwiteza imbere. Wabonye inzu nziza aho utuye, ntugihangayikishijwe no kuvuga ngo ruhururira kujyana, ngo amazi y'imvura arakujyana. Ni byiza ko noneho umuntu aba atuje mu mutwe, ugatangira gutekereza kure, ugatangira noneho kureba n'iki nakora kugira ngo nanjye nkomeze gutera imbere, singuma ahangaha uyu munsi. Byinshi namubyimviye rero nk'uko umushinzwe itangazamakuru mu mujyi wa Kigali Madamu Emma Claudine amaze kubivuga. Mwumvishe ko byinshi bitandukanye, uburyo izi nzu zizakoreshwa, ingano, uburyo imiryango izagenda igabanywa cyangwa isaranganywa, bimwe muri ibyo cyangwa se izi nzu byose arabisobanuye mu buryo busobanutse. Nshuti bakunze ba Sentence, rero tuzakomeza kuba update nk'izi ngizi nk'uko twabyemeje, nk'uko twameze tugenda tubibaha. Wowe icyo usabwa ni gukora subscribe kugira ngo tugumane twomeze twibanire nawe, kandi ntibagirwe gukanda like, share kuri iyi video kugira ngo igere ku nshuti n'abavandimwe. Murakoze naho utaha.